bashimiye nizere ko bamwe ubu ngubu ni mwiriwe abandi hari bamwaramutse nimukomere twese turi ku rugamba nk'uko bisanzwe mpamagarira abasirikare bagenzi banjye ko twafatanya ku rugamba murakoze urakoze cyane ngira ngo abatumirwa babibwiye kandi bakumvishe dukeneye ko bavuga cyane ndabona batangiye kwandika turashimira bahageze cyane cyane mwese mwese rya gatonda Karenzi Fabien n'abandi mwese mwahageze Claudia Shifa Shifa komera cyane Faustin Nyiramongi musirikare yari mwese mwese mwahageze ndabashimiye kandi ndabashuje cyane uyu mwanya rero ngira ngo abadukurikiye bakunda u Rwanda n'igihugu kandi impirimbanyi muri rusange abantu benshi bafite ikibazo ku kigendanye n'abasirikare kandi urabona ko ibibazo byavutse ku buryo abasirikare rero bari kwicisha abantu no gushimuta kandi bibitswa ko abenshi bari baje bitwa impirimbanyi abandi barahunze bikaba bigaragara ko abasirikare benshi bo mu bwoko bw'abatutsi badashaka kwemera uruhare rwabo kandi barabikoze ndagira ngo abantu bamwe bafite dute bavuga bati ariko uyu mugabo nta kintu ajya hakana uyu mugabo aratubwira ariko ntago yinjira mu muzingo ibintu bisobanure neza hari n'uwambwira ati ariko ati ngewe ati ngiye nemezwa n'ibimenyetso ndagira ngo rero utangire usobanure ijambo ni ryawe umwanya ni wawe ntago nkeneye kukuvugiramo ndagira ngo abanyarwanda bakumve kandi ubasobanurire kereka ibibazo bimwe na bimwe turajya twakira ngira ngo byinshi twagiye tubivugaho mu mavoni ngira nawe tugeze gukorana ikiganiro yego bimwe tugeze gukorana ikiganiro tusa nkaho tuganiyeho ariko ubu ngubu icyo nk'uko warumbajije nuko n'abaturage bandi badukurikiye babaza njyewe kenshi hari abantu ba bitiranya njyewe baravuga se hose makanzo wabaga uhari ariko wenda bamwe batabizi ubundi mu inzego ziperereza inzego ziperereza demai na auditora militaire twabaga ni nk'aho twabaga turi hose kuko raporo zenshi na bagiye bafatwa bakazanwa iwacu amati byose igihugu cyose raporo hari n'abitwaga ayo ba brigade yayo ripoti bayizanaga iwacu niyo mpamvu bimwe mbizi cyane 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 ibindi ngira nanjye mbigiramo uruhare icyo dushaka kuvugaho ni ku byerekeye abasirikare bamwe bakoze ibyaha bakanga bakahunga hari n'abatahunze ariko bitwa ko bahunze bakaza mu rwego rwa deployment mu kazi nibuzasanga kenshi baturwanya bahindura umuntu ubwoko nk'ubu ngubu ngo bangize umuhutu kandi ndi umututsi kuri mama na papa ntabwo nta maraso yaba hutu mfite rwose ni umututsi wanze kubana n'agahinda no kuvuga ukuri kandi ndi umuntu ngira impuhwe nashaka kugira ngo kenshi nakundaga guhura n'abana b'urubyiruko abo bana b'urubyiruko bakaba base barapfuye kandi mbigizemo uruhare nibwo nashaka kugira ngo hari n'ahandi ntabigiragamo uruhare kuko ubundi byari itegeko kugira ngo bamenye ukuri bamenye ukuri ko aho babo bari kuko ubu ngubu byitwa ko byitwa ko ngo abantu abari gutaburirwa ubu ngubu ngo byitwa ko ari imibiri y'abatutsi ariko umubare bavuze wararenze rero ibyo mu byimwe ndabizi okay so tureke aho ngaho kwanza dusimbuke aho ngaho mvuge ku kibazo cy'abasirikare bari hano hanze harimo na kuva ku mugaba wari umugaba wacu w'ingabo
Lieutenant General Kayumba Nyamwasa hari nabandi basirikare benshi ariko ndashaka kuvuga uyu munsi kuri turayishimiye uruhare rwe Claude Nibari Jean Paul turayishimiye Jean Paul turayishimiye ubwo ni muntu ki Jean Paul ni second lieutenant Jean Paul turayishimiye akaba yari babyita muri kivera ari kivera kwanza yari umuntu watekaga kwanza kwa General Kayumba Nyamwasa akaba nyuma rero aza kuba na IS ariyo twita magigiri babandi bagenda bari baguzwa aho basirikare ba hari umusirikare wa yanwenzoga cyangwa ngo ya koziki utuntu nk'utuntu tudutiku icyo nshaka kuvuga kuri Claude turayishimiye umusirikare yinjiye 95 intambara ishize yaje atahuka yaje ansanga mu gisirikare yaratahutse ahabwa ibase na za biswi kuri Grand Barrier nk'uko abandi batahukaga bose atahuka avuye hese ava muri Congo ni umukongomani ni umunyarwanda niki ni umukongomani avuka muri Congo ari n'umunyamurenge umututsi w'ubwoko bw'abagogwe uvuka muri Masisi ntabwo ari umunyamurenge biratandukanye umunyamurenge nawo muri Sud Kivu nawe se yaba yaragize uruhare mu kwica abantu akabakorera demaye yes nibyo nshaka kugira ngo tuvugeho wenda nigeze kuvuga tena kubyo kubicanye yakoze Jean Paul turayishimiye yabaga muri ka Kigali icyo gihe akazi kiwe yakoraga kwari ku gufata aba b'ubwoko bw'abahutu mu cya hafi no gukora ama operation ngira mujya mwibuka igihe kibitaga ngo kubohoza amazu amazu bamwe baragiye bahoza ababaye wenda muri icyo gihe muri Kigali muzi ko ari ahantu mwasanga ngo kandika ngo Yezu ngo yarafashwe ngira ibyo bintu nta utabizi muri iyo myaka rero Jean Paul turayishimiye hari impunzi zatahukaga ziva hanze ziva muri Zaire izavaga Tanzania itahutse bagomba kuko leta yari abasansibirije ko bagomba kuza bakaza mu byabo nta kibazo noneho ukuri turayishimiye yanekaga akamenya aba bantu ba uyu muryango fulani uyu n'umuryango kanaka baba mu nzu inyuzo yabo ni iyi ariko iyi nzu ifitwe n'umusirikare ariko uwo Jean Paul turayishimiye ni uwuhe awahe ni muntu ki Jean Paul turayishimiye Jean Paul turayishimiye akora ku afite nuza y'icyane bari radio bita iteme ese nungu nungu istoshe akaba n'umuntu hari guverinoma nabonye ejo bundi ya nawe yarishe yarishe bien sûr nibyo ndi kuvuga nibyo nshaka kugira ngo niko na banje kwanza kuvuga kugira ngo bamumenye ni umusirikare mugenzi wanjye hari n'abandi basirikare ngira mu bigano nagiye ntanga nagiye mvuga ngo hari abasirikare bamwe ntarashaka kuvuga hano ariko nzabavuga uyu rero Jean Paul turayishimiye ari muri uwo mubare w'abo basirikare hari n'abandi nzagenda polepole ngenda mbavuga noneho dusimbuke kuri kuri ubwo bwicanyi bwa Jean Paul turayishimiye yakoraga warumbajije ngo ese yaricaga niba yarajyaga gufata imiryango y'abantu bazaga gukomprendinga amazu yabo Jean Paul turayishimiye yakoraga akazi ko kubazana bakicwa nawe akabigiramo uruhare noneho bakazi imiryango ikazimangatanya burundu hari n'abantu bari hano muri iki gihugu bari hano mbarara
Okay, ndahavuze mvuze aho turi kandi atari byiza. Ntacyo. Ntacyo. Erega mbarara ujya baranini none se igihugu buriya ko ibihugu byishwe bigira aho hantu. Bo noneho we akakora iriya ntuza yo ku kubica bakazimangatanya imiryango ikazimangatanya burundu. Ngira hari ahantu mwigeze kubona bataburura imirambo y'abantu ariko iziritse za kandoye za Nyamirambo. Ngira mwagiye muhabona bagiye batangira ngo n'uwo ahantu kuri iyo nzu nyirabanya numva baranafunzwe ariko bararenganye kuko imirambo myinshi yari iziritse kandoye. Kandi kandoye karaka nakayefupe turabizi ugasanga iyindi mirambo hano hatobotse imutwe bakubise igufa ryarakoze iki ryaraguyemo ryaramenetse mbese rero ni twari udufundi ni utwo mwakubitaga abantu. Yes, yes. Rero mwumve imirambo y'abatutsi bazize genocide buriya bwicanyi bwakoreye iratsembatsemba yakorewe abanyarwanda wasangaga niba ari umuntu wishwe na n'interahamwe hano habaga hari nk'umupanga batemye cyangwa se bakaba batemye amagufa batemye amaboko ye atariho ariko muri ya mirambo wibuke harimo abantu baziritse kanoye abo ngabo rero ni mugabo ku bw'abahutu bamwe bagiye batahuka nagiye mbivugaho ngira yabonda nagiye mbivugaho kenshi n'ahandi habaye operasiyo yo kubica ibyo rero nibwo Jean Paul Turayishimiye yakoraga mu cyahafi kivugiza Kimisagara kuri 40 niyo operasiyo yarashinzwe. Ukiri kuri Jean Paul wa ariko ngira ngo naza kubaza bose nyuma wakomeza rero niyo mpamvu rero kuko yaje gukoresha abantu nimara gutangira ubuhamya yatangiye gukoresha abantu bo kugira ngo bamamagare bantera ubwoba bavuge ngo tuzica amakanzu kugira ngo inceceke ngira bari gukoresha inzira zari zo zose ayo makuru yasakaye ngira ngo mu bihugu turimo turi nk'abantu nka batandatu ngira ngo nimba rutonde nabonye ngo bagiye ngo kuri za ambasade nikomeza tujye turagira yese turaza kubigeraho rero akaba arizo operation Jean Paul Turayishimiye yashatse gukora ikintu cy'ishya intimidation hari n'abandi hari n'umupastere umupasiteri witwa Ben Mugisha